Ya, ikintu ngiye kubabwira rero, ngiye kubabwira ko tutazabyemera, ntabwo tuzabyemera. Abanyamahanga ibintu barimo bigira ku Rwanda, ntabwo ibi bintu dushobora kubyemera. Sasa ngiye kuba nagaya cyangwa se aba content creator mwese, harimo ba Dumba, ba Godfather, ba Gasuku, ba Yago Pundati, ba Eminyawe, niwe nabonye wagarutse ku mihanda avugisha ukuri. Abantu mwese, abahanzi, muri hehe? Kuki Perezida Paul Kagame, papa wacu, ariwe wavuga wenyine n'abandi bantu bakeya? Gusa ku mihanda nabonye Eminyawe ari wavuze amagambo akomeye. Nagira ngo mbabwire, kuko kiriya gitaramo Tom Close yateguye, ko twese Abanyarwanda twakwinjira muri stade ku mabendera gusa, kandi tuvuga ngo ntabwo tuzabyemera, rumva, tugashyigikira umukuru w'igihugu cyacu. Mana, igihugu cyacu, igihugu kiyavuna wanjye, igihugu kiyavuna kabisa, tukereka bariya ba South Africa ndetse n'abanyamahanga ko tutazabyemera.